Nadibu mwe umunsi turi kuwa kabiri tariki 3 n'imwe z'ukwezi kwa 10 mu mwaka 2023. Twatwinjiye mu studio za radio umwe tugarutse mu birindiro muri dikota za radio televiziyo radio umwe aho tugiye kugaruka tureba uko ibintu bihagaze mu karere k'imirwano mu burasirazuba bwa Congo. Ese bimeze gute? Banyarwanda banyarwandakazi radio umwe ntabwo yigeze batetereza mu bijyanye n'urugamba Paul Kagame na DFUE batangije mu burasirazuba bwa Congo, aho twatangiye kubabwira mu minsi ya mbere rwose intambara zitaratangira tugenda tubabwira uko ibintu byayimeze kubera ko dufite amakuru. Kuko nakomeje kubabwira ku rugamba ikintu cya mbere burya ni amakuru. Ifite amakuru buriya ku rugamba byose urugamba ugomba kurutsinda. Gakanya bihagaze gute? Mwabibonye yuko iyi weekend rwose yabaye busy. Umuntu bita Paul Kagame na RDF iwe bakomeje kohereza umusada kugira ngo bohereze bari abahungu barimo hakurya, nkuko byari byatangiye mu cyumweru gishize nyine mu byo kwambikwa kwa 3 na 4. Batrayinze inshuro zigera kuri enye kugira ngo ko bapusa abasirikare ba FARDC bari muri Nyiragongo kugira ngo bahite basatira umujyi wa Goma cyangwa bo bypassing bari ko bagira hariya za aho bita za unyuze nyuma y'ibirunga ibirunga pawu kugira ngo batunguke aho bita za Sake, noneho abakicanga boroherwe bahita bamanuka kiyorirwe n'abatunguke Sake, noneho bamanuke Rubaya. Ibyo byarabananiye baragerageje ubwa mbere barakubitwa, bagerageza ubwa kabiri barakubitwa, ubwa gatatu barakubitwa, n'ubwa kane agakanya tuvugana b'abasirikare bari binjiye ku cyumweru mwarababonye aho patriote yabafotoye rwose akaba barakageza kuri hafi 400. Nabo uno munsi sikoyi ziriwe zirimo zibakubita, ariko abanyarwanda hari mutarimo kumenya hari intambara zirimo kubaho. Mwabonye umuvugizi wa M23 aho yavuze ngo zirya ndege ngo ntabwo zirasa ngo ntibafite targeting ngo baratera ngo bikajya mu baturage, ahubwo ukababaza uti muri Virunga Park muri parike abaturage ntibo bagiye gutura. Ibi byo bikwereka ko abantu bashize ko ntabwo mu kubyemera. Ubu ikintu mutamenye noneho na za drone zatangiye akazi, aho noneho twaje kumenya ko muri iriya shyamba ry'ibirunga hari harimo inzira zigera ku 8 za RDF inyuriramo ijyana umusada no kandi ugenda ugatunguka mu bigo bya gisirikare. Ni ukuvuga ko muri biriya birunga nyuma y'ibirunga kuri kote ya Congo bari bafitemo ibigo bya gisirikare mu mwari ya mashyamba, aho zira za drone CH4 kabuhariwe mu gutwara za misile n'amabombe, ndetse zifite n'imbunda za machine gun zifite za kano zazimaze iminsi ziba tagetinga. Niyo mpamvu musige mu na Congo yerekana binjira, ariko nyuma buryo y'umunsi ukurikiraho zira drone ziba zabona aho barimo binjira ku dusozi barimo bacukura inda kibagira gute, ubundi za sikoyi zikaza kubasura. Noneho sikoyi yose yatambutse drone zihagaruka zifata amafoto bakatwohereza, aya yose turayafite banyarwanda banyarwandakazi. Twaje kubona noneho hariya muri parike y'ibirungaho ubwo siko yari irangije gutwika ibirindiro birimo amahelikota birimo aba ofisiye, aho noneho drone yasubiye inyuma ikajya gufata amafoto aho twabonye ibirindiro byahiye. Hari n'umusirikare umwe wa RDF uhari, niba yarakomeretse ntabwo tubizi, niba yasigaye wenyine arokotse akicara hariya atazi aho ajyamo atazi aho yerekeza ntabwo tubizi, ariko icyo drone yatweretse ziriya drone zifite precision. Reba drone mu birometero 7 iri mu birometero 7 mu kujya hejuru ishobora gufata ifoto ikatwereka indake zahiye n'izitarashya, ariko bakatwereka kurya musirikare wa RDF ishobora kuba yari yakomeretse. Ibintu bigeze kuraho RDF ntigishobora gutwara imirambo n'inkomere, kandi kuko ni mu gihe twaje kumenya ko ari amashyamba y'ibirunga RDF yayangije gushyiramo ibigo bya gisirikare byari bimaze igihe kirekire, ariyo mpamvu murimo mubona ko barimo kuvugishwa bariya umuvugizi wa M23
ngo bimwe bica abaturage ntago abacuruzi bica kuko hari mu mashyamba y'ibirunga nta baturage bariyo n'abasirikare ba RDF bafite ibigo bya gisirikare ziriya drone zirimo ziraza hejuru mu kirere zigafotora zigateramo amabombe zigateramo amamisile noneho ikintu cyaje kugaragara cyo ni kimwe nuko noneho za skoy drone za zigafotora zigatransmitinga amakuru akagira aho agomba kugira akagaruka muri ziriya za skoy ziriya za skoy nazo zifite GPS zifite byose zinyuze hejuru y'ishyamba ahantu hari meto hari icyuma hari imbunda irabidetekta igahita iza igatwika niko ibintu bimeze abana barimo barashira ni amajana ni amajana bara bose mu mubona binjira nta n'umwe urimo kurokoka iri biriya bitero by'amabombardoma uyu munsi kuwa mbere bwo ijoro hashize nyo kuwa mbere bombardoma zari nyinshi cyane banyarwanda banyarwandakazi abana barimo barahatikirira noneho bimwe nababwiraga arababwiye ngo faci yabwiragamo ati mon frere ugiye kwiyahura kagame ngo abana banyu barimo baravuguta umuti banyarwanda banyarwandakazi mwanduke mwamagane mwange ibi bintu cyangwa se uhitemo kuba inshike cyangwa abapfakazi kuko ikiri hariya kirahanda bimwe kagame yababeshye ngo abana banyu bavuguta umuti ngo kongo n'umurambo ngo azinjira azazirwanirayo bimwe mu jenerali mubaraka yababeshye ngo kongo ngo barambuka ngo na rwanda ya ngo garuka babyina insinzi ngo bagafumbiza amashyamba abana banyu abagabo banyu nibo barimo gufumbira amashyamba ya kongo kandi basanganywe ifumbire barayisanganywe za masisi mirambo iruzuye imisozi yose bananiwe kuyihamba za tongo nuko za rucuro nuko ariko birimo kubera muri parike ya Virunga noneho hahandi hari RDF aho aba ofisiye bashize muraho muracecetse ibyo tubona twari nababwiye guys nabwiye ntirukana akabarebe nkugira inama hakiri kare ariko ibi byose mugiye kubibona kandi muzabibonesha amaso manda Francois yarabibabwiye abwiye ntabwo wasirikare ufite abajene 58 barutwa nanjye ushobora kukubwira niba mwarakoraga ibishushanyo byo gutera kwa nka biba hamutarambuka mwatekerezaga iki fata ufite abasirikare bangana kuri ufite amafaranga na kuri amwumvaga nta makuru afite niba njyewe simple mutu mu rusanzwe burya kagame bite ko muri bifo bagana yarabayitegereje abajenerali 54 abakoloneli ntazi umubare abakapiteni ntazi abamajoro ntazi umubare barimo gupfa nk'ubushwa barimo barabatwika kagame aracyaragwa na za ntambara na bakabiri zo muri 90 batera umufurere habyarimana habyarimana yari umufurere bakajya bamubwira ngo twe no faci nababwiye ko azarwaye intambara ntiyapi muri etiyopiya kubita abatigire kagame yashyigikiraga niko bimeze intambara mu kirere ibyo byo gucukura indake mugira gute ntabwo bizabafasha ntacyo bizabafashaho nta no kurwana rebelion ntayo muzashobora kubera ko bazarendo bari hose baranyanyagiye Vietnam de narabibabwiye kwezi kwa kane k'umwaka ushize nabwiye nti kongo iza aba Vietnam de abazenzo bari bataraza ariko narangije kubona ko Felix yarangije gutacinga imitima y'abakongomani kandi bazamugiye inyuma bakarwanya ino ntambara mugiye kuyibona kagame aravuga ngo bigenze gute ngo muzihe nzira ngo ya demokarasi se ngo y'intambara se ngo baciye munsi se ngo mu mazi se agaca karimo karagutwara imishwa faci yabaye agaca imishwi yawe yayimaze ahubwo ntangiruka muri ya filozofi ntangiruka muri ya filozofi ubwo bateranyije abadepite ugateranya abasenateri n'abasirikare bakuru ukababwira ngo muri bo ngo abafite imyaka 50 n'abari munsi w'imyaka 10 ngo ntarimo uzabona uva ku butegetsi ntangiye kumva icyo bavugaga wari watangiye gutegura uburyo bose uzabarangiriza hariya nihaba kugenda nta n'umwe uzatuma asigara ako kibazo ntago ari we kagame ikibazo niba bifubagane by'abajenerali 54 hadashobora kubonekamo n'umuntu n'umwe ushobora gufata icyemezo ngo asove igihugu abakoloneli ntazi umubare 100 badashobora kubonamo n'umwe ngo suve igihugu nka kapiteni Traore Ibrahim Traore ifobagana shame on you amajoro biza amayuniversite afite ama PhD bajyanywe mu ntambara z'uburofa zigiye kumarisha abanyarwanda ibyo byose narabibabwiye banyarwanda banyarwandakazi muracecetse ariko umunsi siko yabasuye i Kigali badepite muzavuga banyarwanda muzavuga abajenerali muzavuga
kandi bizaba bitureta masisi yuzuye imirambo y'abana b'abanyarwanda rucuho n'imyama izatongo za nyiragongo harimo murayibona ibyo twabibabwiye ariko fatira yakubwiye ngo ati mon frère kuntera ubungubu ni ukwiyahura ubwo bigize umufeze de guerre ntore kazi muri hehe ko mutarimo gukora mushyize abana ba rubanda mushyize imiryango mushyize abanyarwanda mu kiriyo kidashira ibisambo ngo muri imfura ubundi ko imfura zangaga umugayo byahindutse bite umugayo babwiye ngo nyuma ya Kagame na FPR dufitanye urubanza ibiagahinda biteye umujinya biteye kurakara niyo mvuga ngo aba bose bari mu nzego zifata ibyemezo aba bose birirwaga bajunguza ubutambaro bwa FPR aho hose baracecetse kandi bene se na bene nyina bose mu washira hari sikoye zirimo zirabahamba hari nta serikaye zikenewe ko sikoye bacukuye imva igashyiramo ibi narabivuze intambara itaranatangira nabivuze igihe bariya bo bita baryarasa bari inyuma harimo bitegura ibitero bya mbere bya rugari na hariya rumangabo narabivuze bahageze barakubitwa barongera basubiraho barakubitwa birazamuka bigera za cyanzu barakubitwa byose narabibabwiye nageze mbwira Kagame nakushora wakwirukanye kabaye nka kugira inama aho kugira ngo uzasubire kakagenda uzi kwambarira ibicoco wambariye inkindi Kagame ajya gutambuka hariya muri za west ya mu ikote yagwiriyemo rwose asigaye atinya inama asigaye ziza agahunga faci yaguteye ubwoba ntabarimye ngo ndandambara ya ndera ubwoba ahubwo iyo ntambara yaguteye ubwoba Kagame we iyo ntambara yaguteye ubwoba barakubeshya wateze intambara warangiza ugahita ujya muri Arabia Saudite kwihishayo kugira ngo utazagusangayo n'ibizaturika gusaci ko yakubwira ko azakuvana ku butegetsi bizaba utanahari ariko abandi bavuze uti namwe muzaba mwapfuye ntibishobora kugeraho bati ntanta ngo ndandambara ya ndera ubwoba ahubwo reka turirimbe ngo iyo ntambara yaguteye ubwoba Kagame we iyo ntambara yaguteye ubwoba ibi bimwe murabyumva abanyarwanda mushyigikira ikibi cyiza mukireba ndabivuga ngo ibi byose mubona hari abirirwa bashyigikira uwo Kagame wabo ngo azagira rubaya bacupure bongere bakire nabo n'ibiki byose Kagame nta kindi cyamuzanye muri minsi yose kuzicisha abatutsi bo muri Congo narabivuze umwaka n'amezi narashize izi ntambara za Kagame zizicisha abatutsi bo muri Congo bari abagogwe bose kugira ngo yegerere ku nyungu muri rubaya hariya kandi ntaho azajya ibyo byose twarabivuze munabira muceceka ariko ngiye icyo mvuga ngo izi ntambara turwana zirashimishije cyane twarwanye intambara zishimishije cyane ngiye ndavuga ngo ngiye Franco ngiye ndabizi ko mufite mission abamwohereza za Edmonton cyangwa ndabizi Canada mwadi province ngo muri kide abaro barwanya abari muri bari active muri propaganda zo kwamagana izi ntambara zawe Kagame ngiye nzapfa nk'umuntu w'umugabo kandi ngiye nzapfa kuko ndwana intambara z'amahoro kandi numva niyumvamo kandi aya mateka narangije kuyandika narabivuze kandi biraba nabwo ni umuntu bita faci yibitseho confidence faci yibitseho umuzigo ibyo byarakiye murabibona siko we mwarazibonye kandi ibyo nuko muba murazibonye banyarwanda ibi byose bongera mbisubiremo ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza kizitare umuntu uzi ko yakojeje intoki kuri Kizito dufitanye urubanza mwitegure mageragere mwarayubatse n'abari hanze tuzabavanayo tuzabagarura mageragere ubuzi ngo yafashe kuri Kizito cyuma avugira rubanda rihe honest umusatsi bahati ari he bahati ari he idamangere aho kugamadira n'ikigwari fata umuntu wamuhaye ubusore bwe bwose umuntu bita Colonel Tom Ryabagamba yamuhaye ubusore bwe bwose amuhemba kunera mu munyururu
umva igihembo cya Kagame habera ikigwari umujenerali nka Rusagara umugore arimo apfira hariya mu Bwongereza abadogiteri bamuheza telefone bati mumubabarire byibuza mubwire ijambo rya nyuma Kagame arabyanga ibyo uzabyishyura hari fagitire aho hose ibyo bifubagane byagizemo uruhare gutuma Rusagara atavugisha umugore bwa nyuma mubwire ijambo rya nyuma amusezera ibyo muzabyishyura ntabwo bizagenda gutyo gusa banyarwanda murebe irimo biba mwarababwiye ngo insinzi in our side intambara itaratangira nkirimo kubona amakuru muri etamajoro ibyo barimo bapanga baryarasa babavana aho bari babazana inyuma y'ibirunga hariya narabibabwiraga imirwano ya mbere rugari hariya rumangabo narayibabwiye za cyanzu hariya narabibabwiye kakaye narabwiye narikufashije amaragwana defensive ariko yashyize imbere guerre diplomatique et médiatique namara kwitsinda zagaruka kandi iyo ntambara zayitsinda nimwe murayibona banyarwanda inshuti za radiyo ubumwe hari icyo nababeshyeho nabiyaga bine ko wakwirukanye kabare bakugira inama aho kugira ngo uzase byibuze ugaca umugara ukagenda niba uri intore koko intore buriya bisobanyije ntabwo igaragara iyo uca umugara ugasohokamo neza aho kugira ngo uhasebere ako mwene Rutagambwa we ndetse no kuhasebera birutanga umugani noneho umuntu bita Kabarebe yayobotse ishyaka mbese mwamenye ko Kabarebe yinjiye muri RRM Kabarebe yabaye umufana komanda François Mutuyimungu byarangiye ati tuzahungira hehe kwa karere twarangije kukandagaza twaneye mu mateke banyarwanda ibi murabireba ariko mwe muzi ko hari igihe zikaba bazavuga nk'ibi ngibi maze umwaka n'igice mbibabwira mbibabwira cya kiragi cyavuze ngo iki ngo mbibuba abari bo byumvise bavuze bati mbivuga iyo niyo mbabwira ngo banyarwanda mwe mwahisemo kurwana urugamba rw'umwicanyi urugamba rw'umugambanyi urugamba rw'umuntu uteza intambara zizahekura abanyarwanda ariko twe twahisemo kurwana urugamba rwo kuvuganira rubanda urugamba rwo gushaka amahoro naho tuzarwamo tuzaba fiye y'ibyo twakoze reba intore zose ku isi yose ubwo zari zicaye ngo zizi ko ngo zigiye ngo kugira rubaya bagatangira gucukura bagakira bakubaka Nyarutarama ya kabiri ariko ibi byose twarabibabwiye nongere mujye mbwira abanyarwanda mbwira aba bajenerali mbwira aba bakoroneri aba majoro ya kapiteni ntari rarenga mwe mukoze igikwiye mwatekereje mbere y'uko sikwezi basura ikigali Rutundura yarababwiye ati bombe cyangwa isasu rikazagwa kuri bo Kigali zashya mwabyemeye mwabona ukuntu ibintu ibirunga birimo kuba batwikiramo mutagishobora no gutwara imirambo bara magana bara n'abana ba rubanda n'abagore b'abantu mureke tubabwire ibintu murimo ntabwo mubizi ibintu murimo ntabwo mubizi ibintu murimo ntabwo mubizi banyarwanda banyarwandakazi ibintu murimo murimo mukora mugiye kuzanira rubanda kandi tubabwire umenye ko igihe cyo kwishyura kigiye kugera ndi mu kiganiro live aka kanya nagira ngo ubaze bimeze gute bwakiye gute umunsi w'ejo byagenze gute ubu ejo imirwano yacecetse n'amasaha 10 ibiranizo turi kurekorda kuri tere suko yakoze ishano yakubise b'abahungu ba RDF nicyo gituma ubona James Kabarebe arimo ariya ngo muzahungira he ko twajyanye akajagari hano muri aka karere kose
ariko kugira nzaguhayo neza neza ukeye neza kubera twebwe buca Reka kukubaza aho ngaho kuri Goma, aho kuri Goma bimeze gute? Abaturage baratunganye kuko iminsi itatu Sikoyi zikoze imirwano ikomeye, bombardement zikomeye cyane, ikigayemo barivugisha ngo nta tageti. Twumvishije uriya muvugizi wa M23 avuga ngo nubwo ngo Sikoyi ngo zirimo zikubita ngo ariko ngo ntabwo ngo zigira tageti ngo zirasa abaturage. Abantu barimo bibaza bati se ko barimo kubarasira muri ziriya nkambi Kagame yarubatse mu birunga hejuru mu mashyamba, abaturage bagiye gutura mu mashyamba gute? Bimeze gute? Ibintu mwabitubwiraho iki ko abantu bagumije kubyibaza cyane? impari isuku istatisi itageti kubera iki bari mu mpagezi birere iki nibareke zikora akazi kubera nda tageti zose ariko uyu muturage ugenda hariya kubaka mu birunga muri parike hariya mu kati hariya parike hariya mu gati ki parike ni umuturage uvuye he uyu muturage ushobora kujya hariya bakamubarike mubarike mufore yaba avuye he nibareke gusa ibinyoma nibareke kwicisha abana barwanda ari aba bana bariho babica iki ni kozi hi ibazana hano ngo barwane hano kuri Kongo erega bisimwa ingene twebwe tuvuga muri ngarango tanda simu izo ngamu bisimwa ashobora kuba bawiri ngomba bashobora kuba abantu kubera aba bana bariho bafa hano n'abantu nabo bafise uburenganzira bwo kubaho ntabwo bazana hano ntabwo ziringa bazana cyangwa ihene ni abagabo b'abantu, ni abana b'abantu. singumi z'abakobwa ziriho ziri hariya mu Rwanda bazorongorwa n'aba kimwe ikibazo gikomeye cyane. Ibyo binyoma nibabireke kubera rero urazi ikintu kimwe Francois izi ndambara ndabwo ziri zasakera barwa z'abantu batamenyaga ibintu biriho kuba n'ibiriho kugenda nabi cyangwa neza ubu twese turabibona yuko RDF imerewe nabi imisore bazana hano ntabwo igaruka kandi iyo misore iba ishyize imiryango yabo hariya bafise abana bafise abagore n'abandi ariko ukabazana mu ndambara batazi zizashirira he ziva he zigana he zijya he batabizi bakaza bakabigira ubusa gusa ibyo twebwe abakongomani ndako turi dakoro nabyo nibareke inda gusa ibi bibondo byose bariho bigira hano hose umunsi ku munsi haramaye imaje n'umuntu atashobora kuhereza kubera umuntu cyo kumva umutima umerewe nabi cyane kugira aho ngaho. Numvishije ngo umunsi w'ejo ku wa mbere bombardement zahitanye biriya bibondo nk'uko ubivuze uti bibondo ibintu ngo ntabwo byoroshye ama image nahoze mbona tuyashyize kuri YouTube. Hari ababyeyi bahita bahamuka mu Rwanda, abasazi baba benshi. by'ukuri wabonye ejo bundi ku wa mbere b'abasirikare bavaga mu Rwanda bakaza hano mu Kigumba abana bose bapfuye ubu ni imirambo iri hariya ubu ni inyamaswa ziri kubarya akicara gusa kuri rezo sosiyo ngo ya ariko ibyo bihagufasha ibyo bintu bavuga ni biki erega bicare baganire neza bicare M23 ibintu bihora ndavuga rimwe na M23 u Rwanda kaga wenyine ibi bintu arimo akora ni ukuri kw'imana zabicyane ibyo nkunda kuvuga ngo ariko ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza frema ni urubanza rukomeye cyane kubera ibintu biri kuba hano erega Francois uskoyi fise tageti ikomeye nibukije ko mbona za drone noneho zaje mu mirwano. Ayo madrone
aguma ari hejuru mu ijoro cyangwa Sebu, etukiri aho, buriya siyo mpamvu twabonye bariya abana bose tubona baba barambariye mu iriya mirima yose, muri iriya misozi yose, baba barashwe mu mutwe, mu gatuza, ni amasasu ava hejuru. ibyo byose ese urazi wowe ushaka kuvuga ngo u Rwanda nta mahoro bafise kuri igisirikare cy'u Congo kwigenda ikiruhu ndabwo bigira bijya bya kera barwanaga bakavuga ngo bakabisha ibinyoba Ngo bakavuga bakongomani ni bakata nyama. erega Bertrand Bisimwa ni ekipe yiwe bicare hasi badani bavuge ebana izi ndambara barambiwe tubirekera aho tugende ahantu isi za karere zabo ture kwicisha abana gusa gusa Hano rero tugize ukiri aho ngaho, ubu hano dufite saa sita z'ijoro kandi ejo ni amakarito. Ngira ngo mu gusoza ugire ubutumwa uhereza bariya basirikare bariya bategetsi bose bo mu Rwanda barimo kuheza abana ba rubanda kuza kutwikwa hariya. nibyo kohereza abana kuri abattoir ndabwo ushobora kwicara ku gasozi ufise karashinikove urarwana na sukoyi ni drone urarwana n'izi ndege baguriye mu Bushinwa ufise karashinikove nibicare hasi aba bana ingene basohoka bakaca bashira amaboko Aho nabonye 17 bafashwe, abazalendo bafashe barimo barira nk'abana batoya, kandi Kagame yarigize kubeshya ngo ni special force. Barimo barira bikwereka ko bafite emosiyo z'uko boherejwe mu izi ntambara, mu by'ukuri babizi neza ko bagiye kwicwa. iyo special force amwohereza muri Congo ngo yabaye ese special force bwiwe azabereka ndi hariya muri banki kandi kera yabaye Ay Murambo, ya byo birumvikana. Reka tugushimire cyane. Nzagushakira umunsi tukora ikiganiro cyimbitse, mfite umwanya untanze mu kiganiro mo hagati, ariko reka ngushimire cyane, turi kumwe kandi mukomere. kandi barimo bafite ubusa nta n'uburenganzira na bumwe bafite hano barimo bafite ibyo bicare hasi bareke kohereza abana abatware vrema twebwe hano ngaba kongomani imitima yacu nda iri neza ukubona imisore ngatwe bakaza bakife bakapfiye ubusa bakapfiye umuntu umwe ubutegetsi bwiwe atafise n'ubunyamuntu mu mutima wiwe ibyo bintu twebwe ndabwo tubishaka abakongomani ndabwo tubishaka intambara z'abanyarwanda bahora bakwiye ubusa umunsi imyaka yose uyu mutusi bariho barwanira hariya muri birunga ni umutusi uki uba hano muri za pariki Reka tugushimire kandi udusubize abakomorede bose aho ngaho i Goma, mubabwire ngo turabashyigikiye kandi turi kumwe nabo, nk'uko bisanzwe mwari kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa Radio Umwe. Naho gutaha turabakunda cyane, ntimukajye mwibuka kandi gukora like, share kandi na subscribe. Murakoze cyane.